Bavandimwe nshuti, ndongera ndabasuhuje kandi nizera yuko Imana ikomeje kubarinda. Nk'uko mumaze kubimenyera, njye Nituyizere Emmanuel, nkaba ndi umuntu ukunda gukurikirana amakuru y'ubukungu no gusangiza ibitekerezo byanjye kuri ayo makuru bagenzi banjye ndetse n'inshuti zanjye. Mbere y'uko rero nkomeza n'ibyo nabateguriye uyu munsi cyangwa se icyo nateguye kuvugaho, nagira ngo mbanze nsubize ibibazo nabajijwe n'uwakurikiye ikiganiro nanavuzeho ubushize. Yarambajije ati ese uratekereza yuko iyi coronavirus izamara igihe kingana iki mu bantu uramutse wowe urebye uko uri kubibona? Arongera arambaza ati ese urareba iyi gahunda ya guma mu rugo ari gahunda izashira vuba tukongera tugasubira mu buzima busanzwe, ibikorwa bikongera bigakomeza nk'uko byari bisanzwe? Ibibazo byombi ni ibibazo nshobora gusubiza atari uko mvuga ngo ni umuhanga muri byo, ahubwo ari uko nanjye nshobora kuvuga ibyo mbitekerezaho nk'uko nawe wavuga ibyo bitekerezaho. Ni ibitekerezo byanjye kuko ntabwo ari ibintu biri muri domaine navuga ngo ndi umuhanga muri byo. Ku kibazo cya mbere rero kijyanye no kwibaza ngo ese iyi virusi izaba mu bantu igihe kingana iki, navuga ngo njye nkurikije uko mbibona iyi virusi ishobora kuzaba mu bantu igihe kinini nk'uko n'andi mavirusi yose yagiye ayibanziriza yagiye aza agatera ibyorezo, ariko abantu bakageraho bakayamenyera, bakamenya uburyo bwo guhangana nayo, bakayabonera imiti, bakayabonera inkingo, cyangwa se ibyo ngibyo byaba bitabonetse imibiri yabo ikageraho ikabimenyera icyo bita immunité sociale. Aha ngaha dufite ingero zitandukanye, dushobora kuvuga nka virusi itera sida, nka virusi zitera hepatite, nka virusi zitera ibicurane n'izindi virusi nyinshi cyane zigenda ziza ugasanga ziteye ibibazo, abantu bageraho bakamenya uburyo bahangana nazo, zikabaho ngaho ariko bazi ukuntu bazirinda cyangwa birinda ingaruka zazo. Rero ndatekereza ko na coronavirus izamera nka virusi ngenzi zazo uko zagenda. Ku kibazo kijyanye n'igihe gahunda ya guma mu rugo izamara, navuga ngo ibi biri mu maboko y'ubuyobozi, nibwo buri kureba haba mu Rwanda haba no hirya no hino igihe iyo gahunda igomba kumara hakurikijwe n'uko ibintu bimeze. Ariko icyo navuga cyo nuko ari gahunda itabereyeho kumara igihe kinini cyane. Kubera iki? Kubera yuko ingaruka zayo ku bukungu ni ingaruka zikomeye cyane, zishobora gutuma ubukungu bugira ihungabana rikomeye ziramutse iyi gahunda iramutse itinze. Nkatekereza yuko rero byanze bikunze abayobozi bari gushakisha ibishoboka byose kugira ngo iyi gahunda barebe yuko yarangira hakajyaho izindi ngamba ndetse imirimo ikongera igakomeza. Ibi ndabivuga kandi mpereye ko urebye hirya no hino ku isi, ibihugu hirya no hino byatangiye gushyiraho ingamba zituma abaturage n'abantu muri rusange basubira mu mirimo yabo kugira ngo ubukungu bwongere bukore, ndetse hari n'ibihugu byatangiye kongera gufungura imipaka kugira ngo byongere gutekereza ku korohereza urujya n'uruza rw'ibintu. Ubwo rero ngatekereza nkavuga ngo byanze bikunze iyi gahunda ntabwo ari gahunda izagumaho igihe kinini cyane, ni gahunda hari gushakishwa uburyo bushoboka bwose ku buryo yarangira vuba, imirimo ikongera igakomeza, hagashyirwaho ingamba zireba ko zazahura ubukungu. Rero icyo nashakaga kuganiraho uyu munsi cyangwa kuvugaho, navuga ngo ni insanganyamatsiko kuvuga ngo umuti. Umuntu ashobora kwibaza ngo mvuze icyo kintu kijyanye n'umuti akavuga ati ese uyu muntu noneho we ntabwo azi ibigezweho kw'iki gihe, yuko abantu bose basabwa kutavuga ibijyanye n'umuti cyangwa se kuvuga ngo umuti w'iyi ndwara mu buryo runaka. Nibyo, ntabwo rwose ngiye kubaganiriza ku muti wa coronavirus. Hari benshi turabizi neza bagiye bagaragaza yuko babonye umuti wa coronavirus, bitangira byahereye mu Bashinwa, bavuga ko itsinda ry'abahanga b'abaganga ryavumbuye umuti ushobora guhangana n'iki cyorezo. Bigira ko icyo gihe bavugaga ko ari chloroquine, biza kuza gukomezereza mu Bufaransa aho umuhanga mu buvuzi witwa Professeur Didier yavuze ko chloroquine ayivurisha abantu bagakira. Binatera impaka nyinshi cyane mu Bufaransa, kugeza n'ubu ngubu izo mpaka ziracyahari.
abakongomani nabo bigeze gutangaza ko bavumbuye umuti ushobora kuvura coronavirus cyangwa guhangana nayo. Si ibyo gusa, muri Madagascar nibwira ko perezida waho yageze aho anavuga ko we uwo muti awemera nawe ashobora no kuwunywa ndetse wemewe gukoreshwa mu gihugu cye. Ntabwo ari ibyo gusa kandi hari n'umwe mu bayobozi b'amadini wavuze nawe ko hari uburyo afite bwo kuvura abantu bizera ibyo avuga, ariko nibwira yuko byavuzwe kandi bigatangazwa n'ubuyobozi bw'igihugu yuko abantu bagomba kwirinda abantu bose bababwira ibijyanye n'umuti wa coronavirus cyangwa covid-19. Na OMS y'ubwayo ivuga yuko hari imiti myinshi iri kugeragezwa hirya no hino mu buryo butandukanye n'abahanga babizobereyemo, ariko ko nta muti n'umwe wari wabasha kwemezwa ko ari wo muti ushobora kuvura iyi covid-19 mu buryo bwemewe. Natekereza ko rero umuti wa covid-19 nka virusi y'ubwayo, uwo muti tuzawumenya tuwubwiwe n'ubuyobozi bubifitiye ububasha, navuga ngo ni OMS binyuze mu buyobozi bw'igihugu, ni ukuvuga Minisante. Ngewe rero icyo ngiye kwigarukiraho cyane munsi ni umuti wo guhangana n'ingaruka zizaterwa n'ihungabana ry'ubukungu rivuye kuri iki cyorezo cya coronavirus. Rero mu by'ukuri mbere yuko tujya kuri uwo muti, nagiraga ngo twongere dusubize amaso inyuma gatoya turebe ngo iki kibazo cyatangiye gute. Iki kibazo kijya gutangira cyahereye mu Bushinwa, mu mujyi witwa Wuhan, nimba mbivuze neza simbizi. Ni umujyi umenyerewe ku bikorwa by'inganda n'ubukerarugendo mu buryo bwaguye cyane. Ni umujyi ugendwa n'abantu benshi bavuye ku isi hose hirya no hino. Nicyo cyorezo rero cyatangiye ari icyorezo gifasha ako gace, icyo bita epidemi, icyorezo cy'agace muri rusange. Ariko kubera ko uwo mujyi wagendwaga n'abantu benshi bavuye imihanda yose ku isi, ba bantu bagombaga kugenda bajya mu bihugu byabo. Igihe Ubushinwa rero bwaje kubimenyera, bwashyize mu kato ako gace, ariko bugashyira mu kato abantu benshi baramaze kugenda iwabo mu bihugu byabo. Isi rero mu gihe gitoya yagiye kwibona hirya no hino cya cyorezo cyatangiye kugenda kigaragara, abantu bagenda barwara, abandi bagenda bapfa umusubirizo. Biza kugaragara ko none icyorezo kitakiri icy'Ubushinwa, kitakiri icyo mu gace kamwe, ahubwo cyabaye icyorezo ku isi yose, mu mijyi myinshi yo ku isi ndetse no mu bihugu byinshi ku isi. Ubwo ibihugu byinshi byahise bifata ingamba zikomeye zo kugira ngo bihangane n'iki cyorezo. Muri izo ngamba hakaba harimo gusaba abantu babyo yuko baguma mu ngo, baba bigumiye mu ngo kugira ngo birinde ihererekanwa ry'icyo cyorezo. Ibyo byahise bitera ikibazo gikomeye cyane cy'uko ibikorwa byinshi by'ubukungu hirya no hino ku isi byarahagaze. Ubukungu rero butangira kuhahangayikira. Mbere y'uko rero nakomeza, nagira ngo nongere mbibutse yuko niba wumva ibiganiro byacu ari cyo bigufasha, ushobora gukanda ahanditse subscribe ndetse ukakanda no kwako kazogera kugira ngo igihe tuzajya tuba twakoze ibindi biganiro ujye uhita ubibona bitakugoye. Ikindi nanone byaba bigushobokera ukaba ushobora kubisangiza bagenzi bawe, nabyo nta kibazo. Rero ingaruka biriya bikorwa byo gufunga, iriya myanzuro yo gufunga ibikorwa by'ubukungu byagize ku bukungu bw'isi zabaye nini cyane. Hari amasegiteri cyangwa hari ibikorwa by'ubukungu byagizweho ingaruka cyane. Muri ibyo hakaba harimo ubukerarugendo n'amahoteli, bisa nk'aho byahagaze hafi ku isi hose. Hakazamo ibikorwa by'ubwikorezi, naho ku isi hose bisa nk'aho byahagaze. Ibikorwa by'imyidagaduro ndetse n'amasoko y'imari n'imigabane nayo yagezweho n'icyo kibazo. Ibi ntibyahagarariye aho, kuko byaragiye bigera no ku biciro by'ibikomoka kuri peteroli. Muri iyi minsi ndetse no mu minsi ishize, abakurikiranira hafi by'ubukungu mwarabonye yuko ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli byaguye hasi cyane. Ibi rero bivuga yuko isi ubukungu bwayo buri mu gihe cyo guhungabana mu buryo budasanzwe. Nayo mpamvu urebye abayobozi hirya no hino ku isi, abayobozi b'ibihugu, hari ingamba nyinshi bagenda bafata kugira ngo barebe yuko bahangana n'ibi bibazo. Muri izo ngamba harimo ibihugu bimwe na bimwe
aho abayobozi bari gufata ingamba zo kugira ngo borohereze ibigo kugira ngo bidafunga imiryango. Muri izo ngamba harimo korohereza ibigo byikorera cyangwa bikorera inyungu imisoro, bikorezwa imisoro cyangwa bikorezwa uburyo bwo kwishyura cyangwa bigakorerwaho imisoro. Ikindi hari ugusubikirwa kwishyura imyenda ibyo bigo byari bigiye bifitiye amabanki. Ibihugu hirya no hino biri kugenda bifata ingamba zikomeye nk'izo ngizo. Ikindi hari ukugabanya inyungu ku nguzanyo kugira ngo bafashe ibyo bigo kuba byakongera kwisuganya no gushaka inguzanyo zihendutse zishobora kubifasha gukora. Ikindi harimo kongera gusaba ibyo bigo kugira ngo bikomeze gukora, bye gufunga imiryango, bye kwirukana abakozi. Muri ibyo ngibyo harimo ko leta zimwe na zimwe cyangwa abayobozi b'ibihugu hirya no hino bari gufata ingamba zirimo no gufasha ibyo bigo kwishyura imishahara ku bigo bigaragaza yuko byananiwe kwishyura, ndetse hakaba n'ibindi bigo bimwe na bimwe bihabwa amafaranga kugira ngo bifashe gukora. Izo ni ingamba zitandukanye ziri gufatwa n'ibihugu hirya no hino kugira ngo barebe yuko ubukungu bw'ibihugu byabo cyangwa ubukungu bw'isi butahungabana. Ku bw'ibyo rero twifuza kugira ngo tugaruke cyane ku kintu gishobora kuba umuti ushobora gufasha guhangana n'izi ngaruka. Umuti tugiye kuvuga ni ibintu bidasaba yuko ushobora kubishyira mu mibare cyangwa mu buryo buri tekinike ngo bigaragare, ariko bifite ingaruka cyane ku mikorere y'ubukungu. Ibyo ngibyo dushaka kuvuga ni ibintu bibiri: ni icyizere n'ubwoba. Ushobora kwibaza ati ibyo ngibyo bihuriye he n'ubukungu? Ibyo ngibyo bihuye n'ubukungu cyane, kuko ubukungu iyo hariho icyizere mu bantu mu buryo muri rusange bituma ubukungu burushaho kugenda neza, ariko iyo haje ubwoba bwinshi nanone muri rusange mu bantu bituma ubukungu buhahangayikira. Umuntu ashobora kwibaza ngo ibyo bikora bite? Dore uko bikora. Muri rusange reka twihere ku cyizere. Icyizere iyo gihari, abantu bikorera, ibigo byikorera bitegura imishinga ikomeye ibyara inyungu cyangwa se imishinga y'iterambere, kuko biba byiza yuko iyo mishinga nibikora bizabona inyungu, bizabona abaguzi bagura, bamara kugura bikabona inyungu. Noneho ya mishinga bimaze kwitegura bijya ku mabanki gusaba amafaranga. Amabanki abiguriza kuko aba afite icyizere yuko abo bantu bazabasha kwishyura, bazakora bagashyira umusaruro wabo ku isoko, bamara gushyira umusaruro ku isoko bakaza bakishyura inguzanyo bafashe. Iyo bamaze kubona aya mafaranga bajya gushaka abakozi bafite ubumenyi bakeneye kugira ngo iyo mishinga yabo ishyirwe mu bikorwa. Ba bakozi baza gukorera ibyo bigo kuko bafite icyizere ko bya bigo bizabishyura. Barakora, umusaruro ukaboneka. Wa musaruro ubonetse ushyirwa ku isoko, ba bakozi nabo barahembwa. Ba bandi bahembwe baba nabo bari bamwe mu bajya kugura muri wa musaruro wabonetse ku isoko. Si ibyo gusa kandi, ba bakozi kuko bafite icyizere ko bafite akazi, bituma bajya muri ya mabanki nanone bagasaba amafaranga yo kugira ngo bajye guhaha ibindi bakeneye babona bifuza ku masoko, kuko baba bazishyura mu minsi izaza igihe bazaba bahembwa. Ibyo rero bikomeza gutyo, ugasanga hariho icyizere mu bantu, abantu bafite ubushake bwo gutegura imishinga, abantu bafite ubushake bwo gushaka amafaranga, abantu bafite ubushake bwo gukora. Iyo ubukungu bw'igihugu buri ku urwo rwego, tuvuga yuko ubukungu buri mu gihe cyiza, prosperité économique. Aha ngaha amafaranga aboneka, akazi kaba gahari, inguzanyo ziba zitangwa mu buryo bworoshye. Ibi rero ni ibihe byiza cyane, ariko urabona ko byose bishingiye ku cyizere. Icyizere cy'uko hariho isoko, abantu bashobora gukora ibintu bakabijyana ku isoko, hakaboneka ababigura, ababigura nabo baba bizeye yuko bafite aho bazakura amafaranga. Reka noneho twifatire ikindi cyitwa ubwoba. Ubwoba bugira ingaruka zihe ku mikorere y'ubukungu? Ubwoba, reka dufate nk'urugero rw'ikintu kibaye gitunguranye
kitari gisanzwe. Reka twifatire nk'ubu nka COVID-19. Iyo habaye ikintu nk'iki gitunguranye kitari gisanzwe, abantu bakora ibikorwa bigamije gucuruza, icya mbere bahita bagira ubwoba. Niba bamaze iminsi nk'ubu ngubu tuvuge bamaze icyumweru batabasha gucuruza, cyangwa ibyumweru 2 cyangwa 3 cyangwa 4, batangira kugira ubwoba yuko umusaruro bafite batazabasha kuwushyira ku isoko cyangwa batazabona uwo bagurira. Iyo batangiye kugira ubwoba bumeze gutyo, bahita batekereza ko bagomba gufata ingamba zituma bagabanya amafaranga basohoraga. Iyo urebye mu bigo byinshi burya mu bintu bisohora amafaranga bisaba gusohora amafaranga menshi harimo abakozi. Nicyo gituma kenshi bahita batekereza ku kugabanya abakozi. Icya mbere ni uko abakozi bari mu bintu bisohora amafaranga menshi mu bigo. Icya kabiri, abo bakozi usanga batabakeneye cyane kuko n'ubundi bafite umusaruro batari kubasha gushyira ku isoko. Bikabasaba yuko rero bagabanya abakozi kuko n'ubundi badakeneye gusarura byinshi, gukora byinshi kuko nta soko babifitiye. Iyo bagabanyije ba bakozi rero, ba bakozi baragenda bakajya hanze bakabura akazi, bakabura ububasha bwo kugura. Babura ububasha bwo kujya ku isoko kugura, ba bakozi baba bari abakiriya b'abandi bantu. Ni ukuvuga ngo abo baguriraga, aho turavuga bien sûr amaduka, amasupamaketi, amashuri n'ibindi byinshi baba bagenda baguramo, ndetse n'amazu baba bakodesha, bananirwa kubishyura. Bananirwa kwishyura ba bandi bishyuraga, nabo bagatangira kugira ubwoba, bakabona ko ibintu bitangiye kugenda nabi. Babona ko bitangiye kugenda nabi, nabo ubwabo baba bari bafite abandi bakozi bakoresha, nabo bagatangira gusezera ba bakozi bakoreshaga kuko bari kubona ko nabo ibyo bakoraga bitari kubona ababigura. Ba bakozi bakaza bakiyongera kuri ba bashomeri nanone. Ubwo urukumva abashomeri baragenda biyongera. Uko abashomeri biyongera, niko ububasha bwo kugura ku isoko bugenda bugabanuka. Niko abafite ibyo bakoraga bajyanaga ku isoko babura ababibagurira. Uko babura ababagurira, niko batangira guhomba. Uko batangira guhomba, niko bananirwa kwishyura nabo abo bagombaga kwishyura, harimo n'amabanki. Si ibyo gusa, si bo bonyine bananirwa kwishyura amabanki. Ba bakozi nabo bagiye basezererwa, nabo bananirwa kwishyura inguzanyo bari bagiye bafite mu mabanki yabo atandukanye. Noneho icyari ihungabana rihereye mu bikorwa by'ubukungu rihita rigenda rikagera no ku mabanki. Ibyo nibyo bita crise de subprime. Iyo crise imeze gutyo, crise de subprime, ituma amabanki atakaza ububasha bwo gutanga inguzanyo. Ariko si ibyo gusa, n'abafite amafaranga mu mabanki batangira nabo kugira ubwoba, bakumva bifuza kujya gusaba amafaranga yabo. Bakwifuza kujya gusaba amafaranga yabo, y'amabanki ugasanga ntayafite kuko afite imyenda myinshi yananiwe kwishyurwa. Mw'icyo gihe rero bugeze aho ngaho, leta yonyine niyo ishobora kugira icyo yakora kuko ubukungu buba bugeze ahantu habi cyane. Ibyo rero murabona yuko ubwoba n'icyizere ni ibintu bikomeye cyane bishobora kugira ingaruka ku mikorere y'ubukungu. Ushaka gusobanukirwa ibi ngibi cyane yareba uko imikorere y'ubukungu ikora, icyo bita cycle économique, niho wabyumva. Ikintu kijyanye n'icyizere, iyo hari icyizere abantu bagira ubushake bwo gukora, bagakora byinshi, ubukungu bugatera imbere. Iyo abantu bari gukoreshwa n'ubwoba bukajya mu bantu muri rusange, nanone abantu batakaza ubushake bwo gukora, bakayoborwa n'ubwoba, kugeza ubwo ibikorwa bigiye bigenda uruhererekane rwo kuba ibikorwa bihagarara cyangwa bigenda nabi. Mu by'ukuri rero ni ngombwa yuko tugira icyizere, ni ngombwa ko tugorera ku cyizere kugira ngo dushake umuti w'ibibazo tugiye guhura nabyo cyangwa turi guhura nabyo mwino minsi. Mu biganiro twabagejejeho ubushize twagiye tugumya kugaruka ku magambo amwe n'amwe, nk'aho twababwiye tuti burya nta kibazo kitagira igisubizo, naho twavugaga tuti ikintu cyose gifite intangiriro kigira n'iherezo. N'umunyarwanda yarabivuze ngo nta gahora gahanze. N'ibi bihe turimo rwose ntabwo bizagumaho, bizarangira ibintu byongere bigende neza. Nicyo gituma rero duhamagarirwa ko tugira icyizere. Ikibazo kirahari cyangwa ikibazo turi kubona, ntitugumye kureba ku kibazo gusa twumva ko ari ikibazo kigiye kuturangiza, ahubwo turebe ku kibazo buri gihe turi gutekereza ngo igisubizo cyacyo cyaba ari iki. Kandi nanone nujya kureba ku icyo kibazo, ntutekereze yuko hari undi muntu ugomba gushaka igisubizo, wumve ko nawe ubwawe uri mu bagomba gushaka igisubizo. Niba ibintu bije kuri generasiyo zacu bikaza ari twe turiho,
nuko nyine ari defi Imana iduhaye, ni challenge Imana iduhaye yuko ari twebwe tugomba kurwana nayo tukayishakira igisubizo. Kandi nta n'umwe muri twebwe ukwiye gutakaza amahirwe yo kugira uruhare mu gushaka igisubizo. Noneho rero ushobora kwibaza ngo ariko ubwo uwo muti wakora ute? Ubundi burya nk'uko tubizi abantu bose tujya kwivuza, umuganga wese wanditse umuti aba atanga n'uburyo uwo muti ukoreshwa. Rero nanjye uko ntekereza uyu muti ushobora gukoreshwa, icya mbere ni uko tubanza kumva yuko tugomba kubahiriza ingamba zashyizweho kugira ngo turwanye ikwirakwira ry'iki cyorezo. Ibyo ngibyo bizagabanya impfu, bigabanya ko tugumya gutakaza abantu bacu, bigabanya ko dutakaza abantu bacu ndetse n'abandi bakareka kurwara, bizatuma mu mitwe yacu dutangira gutuza, twe kumva ko ikibazo kiremereye cyane. Ibyo bitwongerera icyizere, bidukure mu bwoba. Icya kabiri, birasaba yuko buri wese muri twebwe areba iki kibazo ariko ashaka kuvuga ngo igisubizo ni iki, tukirebamo icyizere, tukaganira icyizere, tukavuga ibisubizo bishobora kubaho, kurusha uko tugumya kureba ibibazo gusa twumva yuko ibintu byacitse. Ahubwo tukareba ikibazo kirahari ariko igisubizo ni iki. Byibuze abenshi muri twe cyangwa umubare munini tukagira imitekerereze ifite icyizere kandi ishaka gushaka igisubizo. Icya kabiri, birasaba yuko abantu bakoresha uyu mwanya ubonetse, kuko abantu kenshi baba barabuze umwanya uhagije. Birasaba ko uyu mwanya utaba umwanya wo gupfubuza, ahubwo uba umwanya abantu batekereza bakawukoresha, bagategura imishinga ishobora kuzabafasha igihe ibintu bizaba byasubiye ku murongo. Byashobokaga yuko wacungiraga, wenda reka tuvuge umukozi wacungiraga ku mushahara cyangwa wacungiraga ku kintu kimwe. Iki ni cyo gihe cyo gutekereza ngo ni iki nshobora kuzakora kuko nizi iri somo ikazunganira ibyo nakoraga. Mu gihe haba habayeho ibindi bintu bimeze nk'ibi ngibi, ntibyongere kongeraho ingaruka nk'ibyo byangizeho. Ikindi, birasaba ko ibigo byikorera bitegurana by'imishinga. Nibyo, hari ibintu bimwe na bimwe bitari kugenda neza none, ariko ni igihe cyo kubireberaho ugategura imishinga ituma uzabasha gukomeza gukora no kuba ku isoko no guhangana igihe ibintu bizaba byarangiye. Ndetse ushobora no gutegura uburyo uzagera banki yawe, banki mukorana nazo, zikagufasha kugira ngo ubone uburyo bwo kuba utabasha kuva ku isoko wabasha gukora. Ni ngombwa kandi ko ibigo bifite inguzanyo, nyine nk'uko twagiye tugumya no kubivuga, bisanga amabanki yabyo, bikavugana nayo, bigakorana, bakareba uburyo babyorohereza. Ikindi nanone, birasaba yuko ibigo byirinda gusezerera abakozi, kuko uko musezerera abakozi n'ibindi basezerera abakozi nibiba mu buryo rusange, bizagira ingaruka zikomeye cyane. Usanga ububasha bwo kugura bwatakaye, n'ibyo mwajyaga gukora ntibizashoboka ko bibona abaguzi, usanga ubukungu bwagiye hasi. Birasaba ko habaho kwirinda gusezerera abakozi, ahubwo hakabaho uburyo higwa uko hashyirwaho umurongo wo gukoresha abo bakozi no kugirana amasezerano ajyanye n'uko ibihe bimeze. Birasaba kandi ko hashyirwaho uburyo leta ifasha ibigo bitandukanye bigaragaza ko bifite ubushobozi bukeya bwo gukora kubera ingaruka byagizweho n'ihungabana ry'ubukungu bitewe n'iki kibazo. Leta ifite uburyo bwinshi ishobora kubikora, harimo kubyorohereza imisoro, harimo kubifasha kuba byakwishyura imishahara mu buryo runaka, harimo n'ubundi buryo bwinshi cyane leta ishobora kubwira, kuko ishobora no kubaha amafaranga ashobora kubafasha gukora. Birasaba rero ko leta ireba ingamba zishoboka bijyanye n'ubushobozi ifite kugira ngo ifashe ibyo bigo bye gufunga imiryango. Birasaba amabanki kandi atandukanye, yaba kuva kuri banki nkuru y'igihugu ndetse n'amabanki yigenga n'ibindi bigo by'imari, yuko bishyiraho uburyo bwo korohereza abakiriya babyo. Icya mbere, uburyo bwo kwishyura bukoroha. Icya kabiri, bakoroshya inyungu ndetse n'ibisabwa kugira ngo abantu babone inguzanyo. Ibyo bizatuma abantu bateguye imishinga, abantu bashaka gukora babona amafaranga yo gukora, maze ubukungu bwongere busubire bumere nk'uko bwakagombaga kumera. Birasaba kandi ko no ku rwego rw'uturere muri rusange habaho gukorana kw'ibihugu, habaho gukorana kw'ibihugu bigiye bituranye hirya no hino, ku buryo bareba uburyo iby'ingenzi by'ibanze abaturage babyo bakenera bishobora gukorerwa mu duce muri za regiyo, kurusha uko bajya kubikura kure cyane.
nibyo hari igihe bikorerwa kure cyane ugasanga birahendutse, ariko nanone bukaba ari umutego w'uko igihe habaye ikibazo nk'iki ngiki usanga ibyo bihugu ibyari by'ibanze by'ingenzi abaturage bakeneye bibura. Birasaba ko rero ibihugu nabyo bikorana bigatekereza ngo iby'ibanze by'ingenzi cyane cyane birimo ibyo kurya, ibikoresho bikoreshwa mu buvuzi n'ibikenerwa nko muri education n'ibindi, iby'ibanze by'ingenzi bishobora kuboneka mu gace runaka batagiye kure cyane. No ku Rwanda muri rusange birasaba ko dushyira imbaraga muri made in Rwanda, ibyo dushobora kwikorera ku giciro giciriritse tugashyira imbaraga mu kubikorera mu gihugu cyacu kurusha kujya kubishakira kure. Ibyo birarema imirimo kandi binaturinda yuko mu gihe habaye ikibazo tubura ibintu twari dukeneye kandi twashoboraga kwikorera kubera ko tutigeze tubyitegura. Ni ngombwa rero yuko tugatekereza yuko duhawe umwanya wo kugira ngo dushake igisubizo cy'ibibazo bizaza. Umuti rero nababwiraga ni icyizere. Icyizere kirarema. Icyizere nicyo kintu cya mbere gishingiyeho, kandi icyizere nicyo kintu cya mbere kirwanya ubwoba. Mu bikorwa by'ubukungu, mu mikorere y'ubukungu, icyizere gifite imbaraga nini cyane kuko gifite uko kiyobora ubukungu bukagenda buzamuka bujya imbere. Iterambere ryose mu by'ubukungu rishingira ku cyizere. Ni ngombwa rero ko tugira icyizere buri wese ku giti cye, ndetse tukabiganiraho, ndetse ikibazo gihari aho kugira ngo tugumye kureba ku kibazo gusa, tukareba ibisubizo bisabwa ko tuzana kugira ngo dukemure icyo kibazo. Ikindi rero nanone ntitwabura gushimira Imana aho tugeze ubu ngubu, kuko Imana yagumye kuturinda. Mu Rwanda nta muntu wari wicwa n'iki cyorezo, ariko nanone turebye uko bimeze, imibare tubona igaragaza yuko hari icyizere, kuko abarwara baragenda bagabanuka. Ibi byose bikarushaho gutuma tubona yuko n'ingamba zafashwe zari ingamba nziza, kandi bikarushaho kuturemamo icyizere ko ibintu bigiye kuzajya mu buryo, tukabasha kongera gusubira mu mirimo yacu, tukabasha kongera gukora. Turangiza rero turagira ngo twongere tubibutse ko ku bantu bakeneye ubujyanama mu bintu bijyanye no gutegura imishinga, yaba ari imishinga y'ishoramari, yaba ari imishinga y'iterambere, yaba ari ubujyanama mu bijyanye n'icungamutungo n'ibaruramari, yaba ari ubushakashatsi butandukanye n'inyigo mu bijyanye n'amasoko, mushobora guhamagara kuri nimero 0788 35 63 91, 0788 35 63 91, mugahuzwa n'ababizobereyemo babikora bakabafasha. Murakoze, Imana ibahe umugisha, naho utaha.